لله الحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وسلم بعد نموغو شمير الله سبحانه وتعالى نوغو سبرا أمهر نمجشا جوزوية كان دي بسندرية كو بكويزغا إنهما محمد صلى الله عليه وسلم نابي وينبا سانجان جندوبي نبازا كوميزا كجيري جزا كجيري كرينجي مكياو كوزا جزا كمونسو يمهرو كدو سويتك الله سبحانه وتعالى كدو شرا مرابنغابو bavandimwe mu isomo ryacu rya gatanu twarebeye hamwe ibijyanye no gutawaza tuvuga ku itegeko ryo gutawaza tuvuga kuri sunan zigize gutawaza imigenzo y'intumwa y'Imana iri mu gutawaza tuvuga uburyo batawazamo tuvuga ibiri itegeko muri byo na bya bindi biri mugereka uturuka ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muri ibyo ngibyo mbere yuko turangiza iri somo nuko tuvuga ku kindi kintu kiri mu mugereka wo gutawaza aricyo asiwak koza mu kanwa no gukora umuswaki gukora umuswaki ni sunna z'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam n'umugenzo waranze intumwa y'Imana ukaranga abasahaba uranga nabandi bantu bose bakurikiye iyi nzira y'ukuri kandi nababandi bose bari imbonera kurusha abandi ibi n'umugenzo uri mu Buyisilamu kukora no kugandukira Allah subhanahu wa ta'ala ni no kwiyubahisha yewe ni no guha gaciro imigenzo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aha intumwa y'Imana yakunze uyu mugenzo wa siwak irawukora irawushishikariza kandi abari nacyo gikorwa mu bikorwa bya nyuma mbere yuko iva kuri nosi yakoze nkuko tubona muri hadithi ya Aisha radiyallahu anha Imana imwishimire aho avuga ati ubwo intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yari mu buzima bwayo bwa nyuma iri mu burwayi bwo gupfa ubwo yari ndyamye ku bibero ati hinjiye Abdurrahman ibn Abi Bakr hinjiye Abdurrahman musaza we muhungu wa Abu Bakr arangije yinjira afite igiti mu biti byakoreshwagamo umuswaki mu ntoki ati intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam famadda ilayhi basarahu ati intumwa y'Imana yerekezayo amaso ye ndangije ndayibaza nti ese urashaka umuswaki intumwa y'Imana imikimenyetso kivuga ngo yego ndawushaka arangije aravuga ati fata kiriya giti ndangije ndagikanja kanja ndakinoza ndangije nkishyira mu kanwa k'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam irangije ikora umuswaki ahangaha nyuma yaho ngaho nibwo intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yavuze ati bal fi rafiqil a'la bal fi rafiqil a'la atahubwo ndashaka gusanga inshuti yanjye yo hejuru ndashaka gusanga inshuti yanjye yo hejuru agambiriye uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala hanyuma intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yitaba imana isezera kuri isi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam nyagasani amuhundagazeho amahoro n'imigisha amuhembere ibyiza nibitangaza nibindi bikabije byose yakoreye ummati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amuhembere ibihembo nk'iby'intumwa ihemberwa kuri umma yayo kandi amuhe ijuru anamuhundagazeho amahoro n'imigisha azaduhuze nawe mu ijuru rye ritemba amasoko y'imigezi y'ubuki n'amata nibindi byiza bihebuje ibi gukora umuswaki rero ni umuco ni n'umugenzo w'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kubikora ni ukugandukira Imana ni no gushimisha Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ni no guhesha no kubaha idini y'umuntu aha muallifu rahimahullah umwanditsi Imana imuha amahoro n'imigisha aravuga ati yusannu siwaka inda taghayyur alfam ati ni umugenzo w'intumwa y'Imana ko umuntu akora umuswaki akoza mu kanwa igihe umunwa wahinduye impumuro yawo ahangaha ni gihe biba akarusho gukora umuswaki biba akarusho mu gukundwa mu idini ya Islam yo mu kanwa h'umuntu hahindutse ariko niyo mu kanwa hatahindutse ahangaha umuntu koza mu kanwa biba ari itegeko by'umwihariko iyo umuntu agiye muri majami agiye ahamuhuza n'abantu cyangwa se agiye kubonana n'abanyacyubahiro cyangwa se agiye kubonana n'umufasha we cyangwa se kuganira nawe no kuganira n'undi muntu uwo ari wese mushobora kuza kuganira mwegeranye ku buryo ashobora kugerwaho n'impumuro ituruka mu kanwa kawe ni byiza ni naso z'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko umuntu agomba kubanza koza mu kanwa akanatunganya imimerere ye byaba ari ukoza umubiri cyangwa se mu kanwa cyangwa gusukura imyambaro kugira ngo uriya muntu bagiye kubonana ataza kwangirika cyangwa se ataza kwinuba bitewe na n'imimerere cyangwa se imiterere y'umuntu bagiye kubonana aravuga ati wa inda qiyami min an-nawm
ati nanone ni sunna iri muakkada ni sunna itsindagiye kandi ishishikarizwa cyane igihe umuntu nanone abyutse avuye mu buriri iyo umuntu akangutse muri islam agomba gukora umuswaki ibi ngibi ni umuco ni nagaciro ni n'icyubahiro ubuyisilamu bwagiye buha ikiremwa muntu byaba ari mu gusukura umubiri wacyo yewe no kurinda ingaruka mbi zishobora kubaho igihe iki kiremwa kititunganyije neza kigiye guhura na bagenzi bacyo aha ngaha ni bigaragaza ko ubuyisilamu ari isuku abantu bakwiye kwisukura kandi bakumva ko ibi ngibi ari umuco w'ubuyisilamu atari byo bakora kugira ngo bagire ubuzima bwiza ibi ngibi kugira ngo ugire ubuzima bwiza biriyongera ariko umugambi wa mbere ni ugushimisha imana no kubahiriza amabwiriza y'imana n'intumwa ya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aravuga ati wa inda sala nanone ni sunna ko umuntu akora umuswaki igihe agiye gukora isengesho nkuko bigaragara muri hadithi zitandukanye ko intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yabaga igiye gusari cyangwa se igiye gutawaza yakoraga umuswaki mbere yo gutawaza hanyuma yarangiza igatawaza yabigiye no gusari itatawaje mbere yaho igakora umuswaki mbere yuko yinjira mu isengesho ryayo aha ngaha ni sunna rero ku muislamu ko akora umuswaki igihe cyose abona ko aho agiye ari ahantu h'icyubahiro n'igihe cyose umuntu ushobora kuba wahinduye impumuro wazanye gahuyo n'ibindi ahangaha ni byiza ko umuntu akora umuswaki cyangwa se amaje kurya cyangwa se kunywa ibintu bifite amavuta ahangaha ni muri sunna z'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam ko akora umuswaki nk'uko intumwa y'Imana yajyaga gukora imaje kurya inyama cyangwa se imaje kunywa amata ibyo nibigaragaza ko ibintu byose bifite amavuta cyangwa se bishobora gusigaza ingaro impumuro mukanwa nyuma yakanya ikabishobora guhinduka ni byiza ko umuntu yamaje kubirya cyangwa se kubikoresha ni byiza ko yoza mukanwa kugira ngo arinde ya mpumuro mbi ishobora kuza guturuka mukanwa aha harimo hadithi intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam aho intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam muri hadithi yakiriwe na Bukhari na Muslim muri hadithi za Abi Huraira aho ivuga iti laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwaq inda kulli sala ati iyo ntaza gutinya ko naremereza umma wanjye n'abantu banjye nari kubategeka kujya bakora umuswaki igihe cyose bagiye gukora amasengesho muri riwaya inda kulli sala igihe cyose bagiye gukora amasengesho inda kulli sala wa fi riwaya inda kulli wudu nari kubategeka gukora umuswaki igihe cyose bagiye gukora amasengesho nani no kubategeka gukora umuswaki igihe cyose bagiye gukora gutawaza kugira ngo bagiye mu masengesho bityo ni muri sunna zo gutawaza ko umuntu iyo agiye gutawaza agomba gukora umuswaki bikaba no muri sunna z'isengesho ko iyo umuntu agiye gukora isengesho agomba gukora umuswaki aha harimo ibintu bibiri icya mbere ni ugutawaza k'umwihariko kutagiye gukurikizwaho n'isengesho aha ngaha ni sunna ko umuntu ugiye gutawaza bisanzwe ko akora umuswaki mbere yuko atawaza arangiza akabona gutawaza naho iyo agiye gutawaza bikurikiza isengesho aha ngaha ni byiza ni na sunna ko nabwo abikora igihe agiye gutawaza hanyuma iyo agiye gusari atabanje gutawaza ni byiza ko akora umuswaki igihe agiye kwinjira mu isala cyangwa se agiye kwinjira mu musigiti nimba igihe cy'isengesho kigeze ariko aramutse ari mu musigiti hanyuma agakenera gukora umuswaki aha ngaha harimo ibice bibiri hari ugukora umuswaki ukaza gukenera gucira aha ngaha iyo udafite icyo uciramo nk'umuswaro cyangwa se papier jenike n'ibindi byo umuntu ashobora guciramo akabika ibyo yaciriye ntacyo abangamiyeho abantu cyangwa se ahantu ari aha ngaha uyu muntu ashobora gukora umuswaki mbere yuko asari hanyuma ibyo asigaje akabicira ahantu hiyubashye hatari buze kugira uwo habangamira hanyuma iyo ari buze gukora umuswaki ntakenere gucira urugero nk'umuntu umaje gutawaza cyangwa se gukora umuswaki imbere y'iminota mikeya hanyuma yarangiza akaza mu iswara ariko hanyuze hagati aho ngaho akanya gato ariko katagize icyo kangiza ku buryo umuswaki we utari buze gukenera ko acira uyu nguyu agukora imbere y'iswara na mbere y'uko bakima iswara ho gatoya cyangwa se bamaje gukima iswara ariko iyo ari bukenere gucira ibyiza nuko abikora mbere y'uko yinjira mu musigiti kugira ngo ataza kugira uwo abangamira aze no kubona naho acira igihe adafite aho acira hizeretse kandi hatuje umwanditsi imana imwishimire aravuga ati wayustahabu fi sa'ir al-awqat illa lis-sa'im ba'da zawal ati kandi ni byiza ko akora umuswaki mu gihe kindi cyose gitandukanye keretse kuri wawe ndi wasibye iyo izuba rimeje kurenga kimwe cya kabiri cy'ikirere aha ngaha ntago ari byiza ko uyu muntu akora umuswaki nk'uko tubibona muri hadithi zitandukanye muri zo hari hadithi twavuze intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam kubijyanye na istinshaq wal madmada
aho intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ivuga ngo wabaligh fi listinshaq, kandi ujurushaho gukora istinshaq, koza mu mazuru no mu kanwa keretse igihe wasibye. Ahangaha iyo umuntu yasibye, bamwe bamenye abona ko atari byiza ko nyuma yuko izuba rirenga kimwe cya kabiri cyangwa se mu mvugo yoroheje nyuma ya saa sita ko atari byiza ko akora umuswaki. Ariko icy'ukuri mu magambo y'abamenyi nuko umuntu yemerewe gukora umuswaki igihe icyo ari cyo cyose, yaba yasibye, byaba ari mu gitondo cyangwa se nimugoroba. Aha kuko bagendera kuri hadithi ivuga ngo umubi uwasibye ni mwiza imbere y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala kurusha impumuro ya miski. Hanyuma ahangaha umubi ntago uturuka mu kanwa, umubi uturuka mu nda. Kubw'iyo mpamvu wakora umuswaki utakora umuswaki, umubi uzamutse cyangwa se ubwangati buzamuka bufite impumuro itari nziza, byanga bikunze haba habayeho gukora umuswaki cyangwa se atabaye gukora umuswaki kubera ko uturuka mu nda. Hanyuma kubw'iyo mpamvu rero umuntu akaba yemerewe gukora umuswaki igihe icyo ari cyo cyose, yaba yasibye cyangwa se atasibye, akaba ari byo byiza kandi byo umuntu akwiye kugenderaho. Wallahu a'lam. Naam, umwanditsi akomeza igitabo cye avuga ngo babu al-mashu ala al-khuffayn, umuryango wo guhanagura hejuru ya khuff ebyiri. Khuff ni umwambaro wambarwa ku birenge, ukambarwa kugira ngo urinde imbeho, ukorwa ukozwe mu ruhu rusenye cyane cyangwa se warwanogejwe. Hanyuma uwo mwambaro umuntu akawambara, ashobora kuwambariraho inkweto hejuru, hari n'izindi ziba zikoze mu buryo bufite taro iremereye ku buryo ashobora no kuzigenderamo bitabaye ngombwa ko azambariraho inkweto cyangwa se sandali. Uyu mwambaro cyangwa se aka kantu abantu bambaraga kera, ni akantu bambaraga rimwe na rimwe karinda imbeho cyangwa se kakaba karinda imyate cyangwa se kakaba kafasha umuntu guhora asukuye igihe cyose aho agenda hose. Uyu mwambaro wakoreshwaga kenshi na kenshi mu mbeho no mu bushyuhe, nk'uko twabivuze mu bushyuhe kurinda imyate no mu mbeho kurinda imbeho nyinshi ikabije ko igera ku birenge no kumano. Ahangaha uyu mwambaro intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yarawambaye n'abasahaba barawambara. Ariko uyu mwambaro cyangwa se aka kantu kameze nagereranya nk'isogisi cyangwa se urukweto, kuko kambarwa mu kirenge, kukambara no kugakuramo buri kanya ibingibi birabangamye, nta nubwo biba byoroshye. Niyo mpamvu rero intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam n'amategeko ya Islam yashyizeho ko umuntu wambaye aka kantu ari byiza ko ahanagura hejuru y'ikirenge. Ahangaha umwanditsi aravuga ngo yajuzu al-mashu ala al-khuffayn, biremewe guhanagura hejuru ya khufu ebyiri. Kuba byemewe ahangaha byemewe n'amategeko y'idini ya Islam kuri hadithi zitandukanye z'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ko intumwa y'Imana yemereye abashahaba bayo guhanagura ku birenge byabo, nk'uko tubibona muri hadithi zitandukanye, aho intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ubwo yabaga iri ku rugendo igatawaza yahanaguraga hejuru ya khofu zayo, nk'uko nanone tubona muri hadithi z'intumwa y'Imana aho yabaga itari no ku rugendo, nko muri hadithi ya Hudhayfa ibn al-Yaman aho avuga ngo fa'ata nabiy sallallahu alayhi wa sallam subata taqawm, ko intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaje ikajya ku ngarani ikihagarika, nyuma yo kwihagarika iratawaza, hanyuma irangije ihanagura hejuru y'ibirenge. No muri hadithi ya Mughira ibn Shu'ba ku bijyanye n'urugendo rw'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aravuga ngo fa ahwaytu al-anza khuffayn, ubwo intumwa y'Imana yatawazaga ati namanutse ngira ngo nyikuremo khofu zayo kugira ngo ikarabye ibirenge, irangije intumwa y'Imana irambwira ngo da'ahuma zireke fa inni adkhaltuhuma tahiratayn, kubera ko nazambaye nanatawaje. Arangije aravuga ngo famasaha alayhima, arangije arazihanagura aho kugira ngo azikuremo ngo akarabye ibirenge. Ibyo rero bikagaragaza ko khofu ari itegeko cyangwa se byemewe muri Islam ko umuntu azihanagura, ariko atari ku buryo bw'itegeko, ahubwo ari uburyo bwo kuba byemewe. Bityo umuntu wambaye khofu ntago asabwa gukuramo khofu kugira ngo akarabye ibirenge mu gihe cyo gutabaza, ahubwo ahanagura hejuru yazo. Aha muri uyu muryango rero turibuze kuvuga n'ibindi bijyana na khofu cyangwa se biri muri uwo muryango wa khofu umuntu ashobora guhanaguraho igihe cyo gutabaza. Muallifu rahimahullah aravuga ngo wama ashbahahuma min al-jawarib as-safiqa allati tathbutu fil qadam, aravuga ngo ahanagurwa kuri khofu hakahanagurwa no kubindi bimeze nka khofu nk'amasogisi. Muallifu yavuze ngo nk'amasogisi as-safiqa, amasogisi aremereye akomeye.
ahangaha isogisi rikomeye abamenyi bavuga ko ari rya rindi ryo umuntu atarebaho ngabone uruhu rw'ikirenge ni ukuvuga ngo umuntu niba urugero ari inzobe ukaba utareba kuri rasogisi ngo ubone ubuyobe bw'ikirenge cye muri rasogisi cyangwa se niba ari igikara ukaba utarebera muri rasogisi ngo ubone uruhu rwe hanyuma icya kabiri bakavuga bati rugomba ko igomba kuba ari rya sogisi utahanagura ngo amazi ahite yinjiramo agere ku kirenge imbere iyo ayi sogisi ushobora kubonamo uruhu rw'ikirenge cyangwa se wakoraho intoki zibobejwe amazi agahita yinjira ku kirenge no ku mubiri ahangaha abamenyi babona ko izi ngizi zikurwamo aya masogisi akurwamo hanyuma haganagurwa ariko amasogisi aremereye aya ngaya muallifu rahmahullah abona ko cyangwa se n'abamenyi babona ko aya masogisi agomba guhanagurwa harimo na hadithi turi buze kuzibona inshallah cyangwa se turazivugaho muri zo ni hadithi n'umwimana muhammad sallallahu alayhi wasallam aho hadithi ya thuban radiyallahu anhu aho avuga ko abantu kugiye kintumwe y'imana intumwe y'imana yohereje abantu bagiye mu gitero shuma igitero shuma ni igitero cyoroheje cyabaga kigiye nko kuba cyarinda nk'umugi cyangwa se hari nk'inshingano runaka zoroheje intumwe y'imana muhammad sallallahu alayhi wasallam yabaga ishaka nk'ahantu runaka bityo ikohereza agatero gatoya kagizwe n'ingabo nkeya zikagenda zigiye kugira ngo zubahirize kiriya kintu cyo intumwa y'Imana ishaka ako ngakuru kaba ari agatero shuma kaba ari agatero gatoya koroheje ntago bemeze nka ya ntambara nyantambara hahaguruka amabatayo cyangwa se abasirikare benshi n'ibikoresho byinshi kugira ngo bajye kurwana cyangwa se kugira icyo barinda ahangaha aka gatero kagiye mu gihe cy'ubukonje bwinshi arangije aravuga ngo falamma raja'u shakaw ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam min shiddati al-bard atumeje ugaruka baje kuregera intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam no kumubwira ko bahuye n'imbeho ikabije cyane fa amarahum bi an yamsahu ala khuffayn arangije intumwa y'Imana ibategeka ko bazajya bahanagura nibajya bajya gutawaza bajye bahanagura kuri khofu ebyiri no mu yindi riwaya aravuga ngo an yamsahu ala al-asa'ib aravuga ati abategeka ko bazajya bahanagura kuri asa'ib aravuga ngo watasakhid no kuri bya bindi byo babaga biziritseho kugira ngo birinde ubukonje atasakhin ubusanzwe natasakhin ni ikintu kimeze nka furari ariko bahambira ku kirenge cyangwa se tukigeranye na bande bakayihambira ku kirenge ariko bagambiriye kugira ngo barinde imbeho atari ukubera imvune cyangwa se ikindi ahangaha rero ibyo ngibyo bigahanagurwaho bityo ibyo ngibyo bikaba biri mu rwego rw'amasogisi no mu yindi hadithi igaragaza ko guhanagura ku masogisi byemewe ahangaha asa'ibiyo ni biremba intumwa y'Imana yababwiye ko bazajya bahanagura kuri bya biremba bifunzwe mu buryo ikiremba gifungwamo urugero natanga rworoshye kugira ngo abantu babashe kumenya ubwo uburyo ikiremba gifungwamo wenda ni uburyo abasudani bafungamo ikiremba cyangwa se abantu muri Chad no muri biriya bihugu bifunga ibiremba ni uburyo ikiremba gifungwa kigafunga gitwikiriye umutwe wose hanyuma cyarangiza kikagira ikintu kimeze nk'umurizo kimanuka ku bitugu cyangwa se kikamanukira ku mugongo ubwo nibwo buryo bita al-imama iyo niyo bita imama naho ibi bitambaro umuntu atwikira gusa atereka mu mutwe gusa ariko bidafunze umutwe wose ahangaha ntago byitwa imama byitwa ayandi mazina nka shimakh cyangwa se andi mazina atandukanye ahangaha muallifu rahmahullah aravuga ngo as-safiqa allati tathbutu fil qadamayn ni kuri ya masogisi aremereye kandi ya yandi ajya mu kirenge agafata atari ya masogisi ugenda amasogisi akivanamo urugero nk'igisogisi gishobora kuba ari kinini cyane hejuru bityo wagenda kikagwa icyo gihe isogisi nk'iringiri ntago rihanagurwa icya kabiri ni isogisi ritarenze utubumba mpore iyo isogisi ritarenze utubumba mpore ahangaha ntago byemewe kuri hanagura kubera ko na khofu nanone itarenze utubumba mpore iyi ngiyi ntago ihanagurwa bityo igomba kurenga utubumba mpore ikaba iremereye kandi ikaba ifashe mu kirenge idashobora kuvaho muallifu rahmahullah aravuga ngo wal jaramiq allati tujawizu al ka'bayni fi taharati sughra aravuga ngo no guhanagura kuri jaramiq jaramiqi ni amasogisi cyangwa se n'ibindi byambarwa birebire bishobora no kugera mu mfundiko cyangwa se bikarengaho ariko biturutse mu kirenge cyangwa se bishobora no gufatana bikazamuka hejuru bikaba nk'igisurubeti ariko umuntu yambarira hejuru hasi kikazamuka gifashe guhera ku maguru
bikazamuka bikagera ku mubiri wose cyangwa se kikarenga utubumbe kikarenga impfundiko ibi ngibi nibyo bita jaramita ahangaha iyo umuntu yambaye ikintu nk'iki ngiki cyujuje za condition twavuze kuba kiremereye hanyuma ikindi kuba gifashe ku mubiri hanyuma ikindi akaba yacyambaye afite isuku turibuze kwibona imbere ahangaha uyu muntu agomba guhanagura kuri iki kintu igihe agiye gutabaza ntagari ngombwa ko avanamo icyo gisurubeti cyangwa se iryo sogisi cyangwa se ibyo bintu yihambiye agira ngo yirinde imbeho مؤلف رحمه الله أرفع عنه في الطهارة الصغرى. إبي جهنا جرقة بكرقة مجيء تشوك شاكا السكون هوايا. السكون هو نسكون يوغو توازا. ناقو أريد يكو أمونه أشوبرا كوا أتيني أروجرو كوجا إجانبا. جهنما أفتى أمسوجيسي أيهنا جريهو. أهوب قام مجيء تشوك كوجا إجانبا. أهنجها أيمونه أبسبعا غوكورامو أيما سوجيسي تيانغوسي إزي خوف. Hanyuma akagira gute agahana akoza urugingo rusabwa kozwa ibi ngibi bigaragara muri hadithi zitandukanye muri zo harimo hadithi ya Safwan ibn Asar radiyallahu anhu iman mwishimire aho avuga ati intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yadutegekaga ko duhanagura kuri hofu zacu aravuga ngo alla nanzi'a khifafana thalathata ayami wa layaliyahunna ati ntago intumwa y'Imana yategekaga ko tudakuramo cyangwa se ikanadusaba ko tudakuramo hofu zacu igihe turi ku ngendo igihe kingana n'iminsi 3 n'amajoro yayo no kuvuga ngo amanywa 3 n'amajoro yayo bihwanye n'iminsi 3 hanyuma no kuri wawe ndi wabaga utari ku rugendo akagira gute akabikora ibyo ngibyo amanywa n'ijoro no kuvuga ngo amasaha nibura 24 niyo wafatiraho hanyuma aravuga ngo wa alla nanzi'a no kutazikuramo من غائط ولا بول ولا نوم ولكن من الجنابة. أتكان إن إيمان محمد صلى الله عليه وسلم ينادو تجيك قط تقوم بقورة مو إذا خفوا كان قط قوم يرجعها نجورا. Igihe cyose twagize ubwandu nk'ubwandu bwo kwituma cyangwa se bwo kwihagarika cyangwa se ubwandu bwo gusinzira kuko nkuko twabibonye mu gutabaza nuko iyo umuntu yasinziriye akicura abasabwa gutabaza ariko aravuga ngo walakin min aljanaba ariko iyo twabaga tugiye koga ijanaba twasabwaga kugira gute gukuramo izo hofu tukoza kandi umubiri wose tukawugezaho amazi nkuko ari biri muri sunna z'umwimana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kubwiye mpamvu rero guhanagura bigendana na wuzu ntoya yo uzu yo gutawaza iyo habayeho impamvu ituma umuntu atawaza yambaye hofu cyangwa se yambaye amasogisi ameze muri ubwo buryo twavuze hejuru ahangaha uyu muntu ahanagura kuri amasogisi cyangwa se kuri ya hofu ntago ari ngombwa ko ayikuramo kugira ngo abashe gukarabya ibirenge ahangaha ikindi twakongeraho nuko ntago ibi ngibi bijyana no kuba umuntu aremerewe cyangwa se ari ku rugendo cyangwa se afite ubukonje bukabije ahubwo ibi ngibi bijyana n'ubushake bw'umuntu iyo umuntu ari ku rugendo cyangwa se afite uburemererwe mu kuba yakuramo ari amasogisi cyangwa se nibindi nko kwihuta n'izindi mpamvu ahangaha uyu muntu yemereye guhanagura ku masogisi yujuje biriya byangombwa no kuri hofu kabone nubwo yaba yewe nta n'ikimwihutisha nta n'uburemere afite ibi ngibi biremewe kuri we ntago bigombera kuba uyu muntu afite uburemere cyangwa se afite ibibazo kugira ngo ategekwe cyangwa se yemererwe guhanagura kuri hofu cyangwa ku masogisi ahangaha mu'allif rahimahullah aravuga ngo yawman wa laylat lil muqim amanywa nijoro kuri wa muntu utari ku rugendo nkuko twabivuze hanyuma wa thalatha lil musafir ni minsi 3 kuri wa wundi uri ku rugendo yemereye kumara atarakuramo kofuye cyangwa se amasogisi ye ahubwo ayahanaguraho aramutse akeneye kuyakuramo ayakuramo ku bushake bwe no ku yindi mpamvu ariko atavuze ngo kubera ko ngiye gutawaza ubu ntegetswe gukuramo amasogisi cyangwa se gukuramo hofu igihe twabonye zabazuje bya bindi bisabwa twavuze aravuga ngo min alhadathi ila mithlihi ahangaha muallif umwanditsi aragira ngo akwereke igihe umuntu amara noneho yambaye hofu cyangwa se amasogisi ese cyagiye cy'iminsi ibiri cyangwa itatu kibarwa guhera ryari icya mbere nuko twavuze ko umuntu agomba kuyambara yamaje gutawaza iyo umuntu amaje gutawaza nkuko twebonye muri hadithi ya Mughira bin Shu'ba aho intumwa y'Imana yavuze ngo fa inni adkhaltuhuma tahiratayn nazambaye cyangwa se nazishyizemo amaje gutawaza nuko bigaragara ko ugomba kubanza gutawaza mbere yo kwambara ayo masogisi kugira ngo uze kwemererwa kuyahanagura naho iyo wayambaye udatawaje gutawaza byuzuye ahangaha ntago wemererwa kuyahanaguraho gusa ntago bibujijwe ko umuntu yambara amasogisi cyangwa hofu atatawaje
aha ntago bibujijwe ariko iyo wabikoze ntago wemerewe kuyahanagura ahubwo ugomba utegekwa kuyakuramo ukarabya ibirenge wamara gukarabya ibirenge ubu ngubu nibwo ushobora kuyambara noneho ukaza kwemererwa kuyahanagura igihe uri buze kongera gukenera gutabaza nyuma yaho ngaho aha ngaha igihe umuntu atangira kubara kiriya gihe cy'umunsi cyangwa se iminsi itatu muallif rahimahullah umwanditsi aravuga ngo minal hadathi ila mithlihi nukuva igihe yatengutse wudu nyuma yo kuyambara nukuvuga ngo umuntu ashobora kwambara gutawaza ubunona ahangaha wenda isaha wenda rugero ya saa yine hanyuma yarangiza akaza gukenera kwambara amasogisi cyangwa se hofu saa saba aramutse akeneye kwambara saa saba atatengutse wuzuye ahangaha uyu nguyu aba yambaye hofu ze cyangwa se amasogisi ye afite wudu icyo gihe ahangaha ntago bitegetswe ko umuntu ahita yambara amasogisi cyangwa se hofu nyuma yuko akimara gutawaza igihe arimo ashaka kuza kuyahanagura hejuru icyo ni icya mbere icya kabiri nuko umuntu ashobora gutawaza yamara gutawaza agahita yambara amasogisi ye cyangwa se hofu ye ibi nabyo ntacyo bitwaye hanyuma niryaratangira kubara igihe ahangaha igihe atangira kubara ni igihe ari buze gutengukira wuzu bwa mbere igihe ari buze gutengukira wuzu nyuma yo kwambara ziriya hofu ahangaha nicyo gihe ari buze kubara urugero twatanze twambaye hofu saa yine tumeje kuzambara nako twatawaje saa yine nyuma yo gutawaza tuza kwambara hofu mbere yuko dutenguka wuzu hanyuma wuzu ya mbere igatenguka saa kumi n'igice ahangaha nimba wuzu itengutse saa kumi n'igice ahangaha abamenyi babona ko igihe umuntu atangira kubarira umunsi no guhera ya saa kumi n'igice wudu yatengukiyeho kuko ahangaha nibwo bibarwa ko wudu itengutse iyo itengutse ahangaha uri bugize kubara noneho amasaha makumyabiri n'ane ukoresha umugenzi wo guhanagura umwanya wo gukaraba bisobanuye ngo utengutse saa kumi n'imwe n'igice uzongera kuzikuramo uzategekwa kuzikuramo ku munsi ukurikiyeho saa kumi n'imwe n'igice izo ngizo nyine watengukiyeho wudu cya gihe igihe wazambaraga aravuga ati kubwo ijambo ry'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallama aravuga ngo yamsahu almusafiru thalathata ayamin wa layaliyahunna wal muqim yawman wa layla ati uri ku rugendo ajya hanagura kuri hofu ze iminsi itatu amanywa atatu n'amajoro yayo no kuri wa wundi uri utari ku rugendo ajya hanagura amanywa nijoro iyi ni hadithi ya Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu mu gitabo cya Bukhari na Muslim rahimahumullah muri iyi ariko iyi riwaya akaba ari riwaya ya muslimu by'umwihariko ahangaha iyi rero niyo dalili igaragaza igihe cyo umuntu agomba kumara ahanagura kuri hofu umwanditsi rahimahullah aravuga ngo wa mata masaha thumma inqadat almudda aw khala'a qablaha batalat taharatuhu igihe cyose uyu muntu azaba amaje kurangiza igihe cyo kwambara ziriya hofu ni ukuvuga ngo ya saa kumi n'imwe n'igice cyangwa saa kumi n'igice yazambariyeho yatengukiyeho twavuze iramutse igeze awu khala'a cyangwa se akazivanamo mbere yuko igihe kirangira intaqadat taharatuhu icyo gihe itahara ye iba yangiritse kubera iki kubera ko ahangaha iyo igihe kirangiye ahangaha ni ukuvuga ngo igihe cyo yari yemerewe guhanaguraho kirarangiye nyuma y'ahangaha arasabwa kuzikuramo no gukaraba kugira ngo yongere agire gute afate uzu cyangwa se yongere azisubizemo aze gukomeza guhanagura icyo ni icya mbere ni ukuvuga ngo iyo igihe rero kirangiye ahangaha biba bigaragaje ko ubudahangarwa cyangwa se amategeko yakwemereraga gukora cya kintu ahangaha arahagaze kubw'iyo mpamvu uhita wongera ugasubira nk'abandi bantu bwa burenganzira wahawe igihe cyabwo kirangiye icyo gihe na ya wudu yawe iba irangiye ibi ngibi ni nk'urugero twatanga nko kiribwa urugero kiribwa mu gihe runaka iyo igihe ikiribwa cyashyizweho ko kizaribwa kugeza wenda urugero ku itariki 15 wenda z'ukwa 12 ahangaha iyo itariki 15 z'ukwa 12 zigeze muri Islam nyuma yaho ngaho kirazira ni haramu ko umuntu yajya kukirya igihe byizeretswe neza ko bari abantu bashyizeho ziriya tariki ari abantu b'inyangamugayo kandi badashobora gutirisha abantu kuko uramutse ukiriye nyuma yaho ngaho iyo harimo indwara cyangwa se izindi ngaruka ahangaha uramutse upfuye bifatwa nk'uwiyahuye kubw'iyo mpamvu biba haramu yuko utongera gukoresha kiriya kintu nyuma y'igihe cyagenewe kirangiye ni nk'uko ngo hano rero muri hofu ntago iyo igihe kirangiye uba ugifite wuzu aho ngaho wuzu yawe iba itengutse aha gutenguka wuzu bijyanye n'igihe
iyo umuntu yakoze ikintu akemerewe n'amategeko kubwa impamvu runaka iyo mpamvu iyo igihe cyayo kirangiye ahangaha iyo mpamvu yivuyeho nkuko tuzayibona nitugera muri tayamumu nitugera mu muryango wo gutayamamu tuzayibona ko iyo umuntu amajije kubona amazi amazi akiza akabona n'ubwa bari mu isengesho ahangaha igihe cyo gutayamamu kiba kirangiye kubera ko watayamye kubera ko nta mazi hari none amazi arabonetse ni nkuko ngo kwa hano muri Khofu rero igihe wari wemerewe cyari umunsi umwe ku muntu utari ku rugendo n'iminsi itatu ku muntu uri ku rugendo iyo icyo gihe kirangiye ahangaha uzu ibivuyeho ahandi ikindi muallif aravuga ngo cyangwa se umuntu aramutse akuyemo iyo hofu gukuramo hofu ahangaha ubuvanyeho urugingo rwa rufite isuku ntago ufite isuku kubera ko wenda witwa ko ari weho ahubwo ni kubera ko iri ya hofu yihanaguyeho nkuko ufite uzu kubera ko watawaje iyo rero ukuyeho iri ya hofu ni nko gutakaza uzu wari ufite ahangaha rero icyo gihe uwo nguyu nawe abatengutse wuzu abasabwa kongera gutawaza kugira ngo abashe gukora amasengesho ye ntago byemewe ko wakuramo hofu ngo wamara kwikuramo uhite wuzu ibirenge uvuga uti kubera ko ibirenge ari byo byari byasigaye reka mbyuzuze ntago byemewe kubera ko twabonye ko mu gutawaza harimo sharutu twise muwala koza urugingo mbere yuko ururubanjirije rwumutse kubwiye mpamvu rero ntago ushobora gufatanya ya wuzu yabanje ngo ifatanye no kuza koza ibirenge kubera ko utari wabyogeje ahubwo ahangaha wuzu yawe iba irangiye umwanditsi rahimahullah aravuga ngo wamamasaha musafiran thumma aqama aw muqiman thumma safara atamma mashan muqim aravuga ati wa wundi uzaba ari ku rugendo agahanagura yarangiza urugendo rugahita rurangira urugero waruvuye urugero ku rugendo rurerure waje wemerewe guhanagura iminsi itatu ariko warugeze warurangije umunsi wa mbere urugendo twavuze urugendo ko ruhera ku birometero 84 kuzamura ahangaha niba waruri ku rugendo wemerewe guhanagura iminsi itatu iyo ukigera iyo wajyaga ahangaha uhita ubara amasaha 28 iyo ukimara kugera iyo wajyaga ugeze imuhira n'urugero ni ukuvuga ngo ntago wongera kubara ya minsi itatu y'umugenzi ahubwo uhita ugaruka ku minsi itatu y'umuntu utari ku rugendo bityo uhita ubara igihe watengukiye wuzu ya mbere iyo usanze amanywa nijoro byararenze ahanga utegekwa guhita uzikuramo hanyuma ukaza gutawaza bisanzwe hanyuma iyo itari yarenga cyagiye kitari cyarenga icyo gihe uracyuzuza kugira ngo wuzuze amasaha 28 cyangwa se amanywa nijoro hanyuma ubone gukuramo izo hofu hanyuma iyo waruri utaruri ku rugendo ugatangira guhanagura kuri hofu ugahita ufata urugendo ahangaha ukomeza kubirangiza n'ubundi nk'umuntu utari ku rugendo kubera ko hukumu yatangiye utari ku rugendo ahangaha bityo ugomba kuyirangiza none nk'umuntu utari ku rugendo ahangaha bigaruka kuri hukumu cyangwa se kuri qaida ivuga ngo al-yaqin la yuzalu bishak icyo umuntu azi neza ntago agikuraho kubyo ashidikanyaho icyo dushidikanyaho ahangaha nuko twemerewe amasaha 24 ngayo nta gushidikanya bityo iminsi itatu igomba kuba yujuje ibyangombwa byayo ari byo kuba wahanaguye uri ku rugendo hanyuma ukaguma muri urwo rugendo kugeza muri icyo gihe hanyuma iyo kondisiyo yo itabonetse ahangaha rero niyo mpamvu umuntu ahita agaruka kuri bya bindi yemerewe mu gihe cyose ari byo by'amasaha 28 ahangaha umwanditsi rahimahullah arakomeza akavuga ngo wayajuzu al-mashu ala al-imama idha kanat dhat dhaaba ati biremewe no guhanagura ku kiremba igihe ari kiremba gifite umurizo nkuko twabivuze ikiremba gifunze kigafunga gifite umurizo ahangaha biremewe ko umuntu agihanaguraho ariko ahangaha muallif rahimahullah yaravuze ngo satira li jami'i ras kigomba kuba gifunze umutwe wose illa ma jarat al ada bikashfi keretse kuri rwa ruhande rwo bizwi ko ahangaha ikiremba kitahagera urugero nk'amatwi abiri cyangwa se imisaya cyangwa se akananwa ahangaha ni ku mutwe ariko ntago mu busanzwe ikiremba gifungwa ngo gifungwe n'akananwa cyangwa se n'umunwa keretse wenda umuntu aramutse ashaka kwikingira wenda nk'ivumbi ibyo ngibyo ntago byinjizwa mu mategeko ibyo ngibyo byo ku ruhande ntago byinjizwa mu mategeko ariko umutwe wose ni ukuvuga ngo ahari umusatsi ahangaha iyo cyo ikiremba cyafunze hose nibwo umuntu yemererwa kugihanaguraho ariko kuri iyi kondisiyo yo kuba ugomba kuba wagifunze umutwe wose ahangaha abamenyi babona ko atari itegeko kubera ko muri hadithi intumwa imana muhammad sallallahu alayhi wa sallam nuko intumwa imana yahanaguye ku masunzu yayo hanyuma ihanagura no ku kiremba bisobanuye ngo iyo ikiremba umuntu yagifunze ntago ari itegeko afunga umusatsi wose n'umutwe wose ahubwo aho yafunze mu gihe gifunzemo uko yagifunze ariko gifungwa hanyuma kikaba cyemerewe
gufungwa gutyo ahangaha umuntu yemere kugihanagura ariko yagifunze mu buryo butemere butemewe ahangaha ntago yemererwa kugihanagura kubera ko uba wabaye muharifa cyangwa se uba watandukiriye amategeko yo gufunga no kwambara n'imyambarire muri Islam ahangaha akaba ari naho ari nayo mpamvu alif umwanditsi yavuze ngo akaba yanagihaye n'umurizo mu gihe cyo kugifunga kwe nuko abayisilamu kera yo bafungaga ibiremba cyangwa se kubyari bizwe kuva ku gihe cy'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam nuko ikirembe yo gifunzwe mu gufungwa kwitwa imama aricyo kiremba nyine gifungwa gutyo ahangaha kigomba gufungwa akigahabwa n'umurizo ariko ibi ngibi abandi bamenye bakabona ko atari itegeko umuntu aramutse yagifunze ntagihe umurizo ariko kikaba gifunze neza ahangaha ko yemere kugihanagura ikindi nuko ahangaha guhanagura biterwa no kubangamirwa ushobora kuboneka mu gihe cyo gutegeka gukuramo ikiremba kubera ko kugifunga bisaba imvune cyangwa se rimwe na rimwe byitonderwa ahangaha rero ategetswe kujya agifungura buri mwanya ahangaha ntago byaba byoroshye n'amategeko yaba yamugonzeho gatoya ahangaha ntago byemewe guhanagura ku ngofero kubera ko ingofero itagorana kuyikuramo no kwisubizamo ahangaha ikindi nuko kugiye kintumwe y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingofero zari zihari ariko ntago byigeze bigaragara ko intumwe y'Imana igeze ihanagura ku ngofero kubwiye mpamvu ingofero zo ntago zihanagurwa mu gihe cyo guhanagura mu mutwe umwanditsi aravuga ngo wa min sharti al-masih no muyandi muzindi kondisiyo zo guhanagura ala jami'i dhalik kuri biriya byose ayalbasahu tahira nuko agomba kuba yabyambaye bifite yisukuye taharatan kamila agomba kuba yabyambaye yatawaje ugutawaza kuzuye bisobanuye ngo ntago byemeye ko umuntu ashobora kuba ari gutawaza hanyuma ngo namara koza ikirenge cy'iburyo ahita agishyiramo isogisi rya mbere hanyuma yoza ikibumoso nakirangiza ahita ashyiramo isogisi rya kabiri ahangaha ntago abayujuje kondisiyo kubera ko asabwa kubanza gutabaza akarangiza ibirenge byombi uwoze yamara kurangira no kuzura akaba aribwo yambara ari amasogisi aricyo muallifu rahimahullah hano yaragambiwe kuvuga ngo kamila kuba yatawaje gutabaza kuzuye nkuko none twabibonye muri hadithi ya Mughira ko intumwa y'Imana yavuze ngo nazambaye majije gutawaza ahangaha ijambo majije gutawaza ni ugutawaza kose kuko akabaye ntago ari ugutawaza ingingo zimwe hanyuma wambare utawaza izindi ngingo hanyuma wambare ahubwo ugomba kurangiza gutawaza nkuko gutawaza birangira cyangwa se bizwi uburyo umuntu atawaza akarangiza umwanditsi aravuga ngo wayajuzu almasih ala aljabira kandi biremewe ko umuntu ahanagura kugipfuko aljabira ibijyanye n'ibipfuko biri amoko atandukanye hari igipfuko cya bande kimenyerewe nko ku muntu wagize imvune cyangwa se gutsikira ku rugingo runaka hari n'igipfuko gipfuka igisebe hakaba n'igipfuko bita sima kiracyambikwa umuntu wavunitse imvune iremereye ahangaha ibihanagurwaho muri byombi muri ibi bitatu byose byavuzwe n'ibindi bipfuko bishobora kuba biraho ngo bitandukanye nko kuba hashobora kuba hariho nk'igipfuko urugero cya plastique gifata ukuguru gishobora kujya mu mwanya wa yasima n'ibindi bitandukanye ahangaha igihanagurwa icya mbere ni icya kindi gifashe urugingo rutawazwaho iyo kidafashe ku rugingo rutawazwaho urugero nko kuba cyaba gifungiye mu ivi cyangwa se wenda ari gifunze imbavu cyangwa se gifashe ahandi hantu hadatawazwa nko kuba cyaba gifashe ijosi ahangaha ntago ibingibi bihanagurwa ahubwo igihanagurwa n'icya kindi gifashe ku rugingo rutawaza nko kuba cyaba gifunze ku kiganza cyangwa se ku kaboko cyangwa se cyaba gifunze ku kirenge ahangaha icyo gihe ahanagurwa mihahandi icyo ni cyambere icya kabiri muri kondisiyo nuko kigomba kuba kitarenze ahakenewe urugero ngo umuntu aba yavunitse urutoki rw'igikumwe hanyuma bafunge bande akaboko kose uko kwakabaye icyo gihe uyu muntu ntago yemerewe guhanagura kuri kino gipfuko kubera ko kifunze ahadakenewe ni nayo mpamvu ahangaha ari byiza ko umuntu yagiye kubona n'abaganga agomba kubamenyesha amabwiriza n'amategeko agenga isuku ye cyangwa se idini ye kugira ngo niba bishoboka barebe uburyo bashobora kumworoheza cyangwa se kumuvura ariko bagendeye muri zambibi z'ubuyisilamu cyangwa se zambibi z'idini ye n'imyemerere ye ariko iyo ugiye ufunguye gusa ushobora kuba wavunitse urutoki rw'igikumwe cyangwa se wakomeretse wenda urugero kugahera hanyuma muganga we ashobora kugufunga funga bande cyangwa se akakwambika isima akaboko kose bityo ugasanga hari ibyo wangije mu bijyanye no gutawaza cyangwa se no kwisukura n'amasengesho yawe kubera ko utabanje gutanga tambihe cyangwa se utabanje kuvuga ikibazo cyawe kugira ngo bakuvure bingana n'ikibazo ufite ikindi kintu cya gatatu gisabwa nuko uyu muntu n'iki gipfuko nacyo kigomba kwambarwa umuntu amaje kwisukura amaje gutawaza
nanone bikaba ari byiza ko umuntu ugiye kwa muganga azi neza ko bari bumufunge bandi ahangaha ni byiza ko abanza gutawaza mbere yuko ajya kwa muganga iyo atabanje gutawaza ahangaha turi buze kubibona kubera ko icyo gihe biramutse ari igipfuko gishoboka ko umuntu yagikuraho asabwa kugikuraho akongera akagisubizaho iyo ari kidakurwaho ahangaha abayinjiye muri wa muryango wo kuremererwa cyangwa se barura no kuri bya bindi atashobora usibye ko abanza kubangamirwa kubwiye impamvu ahangaha uyu yemererwa ku muryango wa kabiri ariko ntabwo yemererwa mu muryango wa mbere kandi iteka ryose uwisilamu udusaba kubanza gushyiraho impamvu zituma twumvira uwisilamu tukumvira n'amategeko mbere yuko tunanirwa tukimukira kubindi no kuvuga ngo inzego nkuko zipanganywe umuntu agomba kubanza gucunganywa no gutunganya urwego rwa mbere nimba rwo gutabaza agacunganywa no kurwuzuza nimba rwo gutayamamu agacunganywa no kubyuzuza hanyuma akaba yakimukira kuri kindi gishobora kuza nyuma yaho ngaho ariko habayeho indi mpamvu y'ikirenga ariko iyo impamvu ari ntoya hano baravuga ngo ad-darura tuqaddaru biqadariha darura iringanizwa cyangwa se impamvu ihabwa agaciro kangana nkayo ntago bikuye ko umuntu yabafite impamvu ntoya ngagende ayitubure ayigire ndende cyane ayigire kinini hanyuma ibintu byose bihagarika kubera kubwa impamvu ntoya ahubwo agomba guhabwa uburenganzira bungana n'impamvu uyu muntu afite ibyo iyo byuzuye rero kugipfuko umuntu aragihanagura twavuze ko hanagurwa isima hagahanagurwa n'iriya bande iki gipfuko gisanzwe kindi gipfuka nk'igisebe urugero cyangwa se gishobora kuba kibitse umuti runaka uri ahantu runaka ku rugingo runaka ahangaha iyo impande z'iki gipfuko hafunguye ahangaha amazi akaba ntacyo yatwara ahangaha ni sunna cyangwa se ugomba koza hano hatapfutse hanyuma wagera kuri cya gipfuko ukanyuzaho iki akagubuko gusa usa nkaho uhanagura hejuru yacyo hanyuma ahasigaye hose ukahoza iyo amazi kujya ku mpande zacyo urugero ari nk'ubushye bufata bwafashe uruhande rumwe ariko nahandi amazi aramutsegeye igipfuko bishobora guteza izindi ngaruka ahangaha uyu muntu icyo gihe asabwa guhanagura ku kirenge cyose cyangwa se ukaboko kose cyangwa se kuri rwa rugingo rwose igihe amazi ashobora kugira icyo yangiza umwanditsi rahimahullah aravuga ngo idha lam yata'adda bishaddaha mawdi'a alhaja ila an yahullaha aravuga ati igihe cyose umuntu yambaye kiriya gipfuko cyangwa se iriya sima akayambika urugingo bijyanye n'ahakenewe ahangaha uyu muntu ahanaguraho hanyuma kuri kijyanye n'igipfuko n'amasima ahangaha ila an yahullaha muallif aravuga ngo nukugeza igihe azakivaniramo kubera ko ikiwa cyambaye kubera impamvu kubwiye impamvu uwemere kucyambara kuzageza igihe impamvu irangiriye iki ngiki ntago kijyana n'iminsi itatu cyangwa se umunsi umwe ku muntu utari ku rugendo hanyuma arangije avuga akantu keza aravuga ngo warrajulu walmar'atu fi dhalika sawa umugabo n'umugore muri aya mategeko twavuze bose barangana guhanagura ku masogisi guhanagura kuri hofu kubijyanye n'ibipfuko ahangaha bose barangana umugabo n'umugore amategeko twavuze yose arabareba kuko usanzwe itegeko ritanzwe muri Islam rigahabwa havuzwe igitsina gabo ahangaha n'igitsina gore kiba cinjiyemo usi ariko iyo bavuze igitsina gore ntabwo igitsina gabo cinjiramo cyetse iyo habonetse indi dalili icinjizamo hanyuma iyo bavuze igitsina gabo ntiyaboneke indi dalili ivanamo igitsina gore ahangaha icyo gihe iyi hukumu iba ireba bose ni nkuko ngoko kuri aya mategeko yo guhanagura no gutawaza n'andi menshi atandukanye ahangaha areba igitsina gabo n'igitsina gore kuri bya n'ibyo twavuze amasogisi hofu ibipfuko no mu gutayamamo n'ibindi aravuga ngo illa annal mar'ata ati usibye ko umudamu cyangwa se igitsina gore la tamsah ala al-imama ntago yemererwa guhanagura ku kiremba kubera iki kubera ko icyambere nuko umugore ntago yambara ikiremba aramutse acyambaye icyo gihe abayisanishije n'abagabo kandi amategeko y'idini ya Islam yatubujije ko abagore bisanisha n'abagabo n'abagabo bakisanisha n'abagore nyagasani intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam aravuga ati la'ana Allahu al-mutashabbihati min an-nisaa bir-rijali wal-mutashabbihina min ar-rijali bin-nisaa ati nyagasani yavumye babagabo bisanisha babagore bisanisha n'abagabo anavuma babagore bisanisha n'abagabo ahangaha ntago ubwuzure n'icyubahiro ku mugabo ari uko atera nk'umugore cyangwa se akitwara nk'abagore nta nubwo nanone ubwuzure n'icyubahiro cy'umugore ari uko abateye nk'abagabo cyangwa se akitwara nk'abagabo ahangaha nanone twongera kubwira babandi bisanisha n'abagore n'abagore bisanisha n'abagabo bakumva ko kwitwara kigabo no kubaho kigabo no kuvuga kigabo no kwifata kigabo cyangwa se abagore bumva ko kubaho kigore no kwitwara kigore no kuvuga kigore no kwifata kigore ko ibi ngibi bishobora kuba ari byiza ahangaha ibi ngibi ni naqsu fil khulqi ni
igisebo mu miremekere wa naqsu fil ardi nini gisebo mu cyubahiro wa naqsu fil mujtama'a nini gisebo mu kuba mu mibanire hagati y'abantu nabandi nta nubwo abagore bakunda abagore bameze nk'abagabo nkuko nabagabo badakunda abagabo bameze nk'abagore ikindi no kubijyanye n'imibanire ntago umugore ashobora kujya gushaka umugabo ngo ahitemo umugabo uteye nk'umugore cyangwa se umugabo nawe najya gushaka umugore ahitemo umugore uteye nk'abagabo ibi ngibi ni ukugabanya icyubahiro ni no gutesha agaciro ubumuntu bwawe no gutesha agaciro icyubahiro n'umuryango wawe ibi ngibi ntago bikwiye bityo abantu bose bakwiye kwakira igeno ry'Imana bagashimira uko Imana yabaremye bakagerageza kugaragaza ibimenyetso bibahesha icyubahiro kandi bikanabubahisha mu bijyanye n'ubuzima bwabo bwa buri munsi wa ila akhir da'wana an alhamdulillah rabbil alamin subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk والختم سيحوي توقيعا لخديجة بنت الصلاح لخديجة بنت الصلاح ♪